irangiye n'inshuti ze yababwiye ko atazagaruka kwiyamamariza muri Rayon Sport, yahise anata office arigendera. Icyo yagumije gukomakoma yagumye kumakoma uwitwa ariko president ntabwo ahora muri office Mutangaza ntabwo abihoramo, ariko ubundi yahazaga akaza kumenya ibibazo by'abakinnyi. Leonidas ubuzima bwa buri munsi bw'iki vuga ngo ese hari communication afitanye nabo n'abasigaye muri office ku buryo bazi, kuko Leonidas babanje gutanga icyumweru urumva cy'ikiruhuko cy'abakozi nyuma ya Rio Day, sibyo? Icyumweru bakivuyeho bategura kujya gusangira, bese bavuga ati umunsi wa Rio Day wagenze neza, bajya hariya Kingfisher, sibyo? Nyuma yaho uwitwa Dafu usanzwe ko undi yahise yurira indege SG ajyana n'ikipe y'abagore. Dafu icyo yakoze cye nuko yahise avuga ati mwaza tukaganira ku buryo abakinnyi babona ko matarike yabo yageze, sibyo? Tukareba uburyo abatumanya icyizere tubaha kugira ngo batangire shampiyona bari muri mudu, sibyo? Yego. Iyo mudu ikipe yategereje perezida kuza kuyiganiriza mbere y'uko ikina umunsi wa mbere wa shampiyona Leonidas yagaragara, sibyo? Ariko kuri match ngira ngo match ya mbere yarirebye, match ya kabiri baramutegereza bazikaza kuha ihumure babwira ati bakinyi mushiramo ingufu, turimo turashaka amikoro yanyu batarabona mu rukritoma, abandi turimo turashaka imishara. Niyaje ndetse na match yo niyirebye ni yakangahe ya kabiri, uko iya mbere yo ya kabiri bakinnye na equipe ya bakinnye kwa gatandatu ku cyumweru twarabonanye kandi akiri mu muka yamagajwe ni yatarebye yamagajwe ni yatarebye ya Marine rwose twari ya Marine yaraje ku cyumweru ku munsi ukurikiye niwe yo kwakirana na fan club yitwa Gikundo Forever, urumva? Ndetse abanyamakuru baramukuba kubyo bashaka kavuga, aravuga ati oya no minsi nsizi ntayo sinajya kuvuga ibintu, reka tubanze dutegereze ibiri imbere. Iya kabiri ho ntabwo yitabye telefone icyo cyumweru, ntiyigeza naza guhumuriza abakinnyi ngo bajye mu kibuga no kubamotiva, sibyo? Nta nubwo yayirebye, nta nubwo yagarutse, nta nubwo yabajije ngo byarangiye biturutse kumenya resultat nyine nk'umuyobozi, sibyo? Yego. Aho niho batangiye kubona bagati umugabo koko nawe ake karenge gatangiye kuvamo, kubera ko batangiye kubona nyine ko ari kugenda atagaragara. Urumva? Yego. Jean Fidel ibyo bitangira kuba ko ashobora kuba nawe Rayon Sport ashobora kuyisiga muri ako kangeratete. Icyaje rero kongera kuba nuko uwari usangwa ari we Dafu w'ikipe Adriye nawe yarebye Rayon Sport, areba agaciro Rayon Sport imanitseho no gushaka amafaranga azava n'ibyo Patrick ababwiraga abaterankunga afite arimo kunegosiya nabo batabonetse akabona Patrick ake karenge karimo karavamo akareba ibyo birego. Nuvuga ngo hagataho mbere gukomeza bazamuye amafaranga batarabona babaterankunga bijejwe. Patrick arawe babwiraga ngo umwaka ngo bazabakubita miliyoni 150 abaterankunga babiri bazazira icyarimwe, sibyo? Abo ngo agiye ntabagaragara badasinya amasezerano, wenda ngo bwe ngo barayatwemereye. Uyu Dafu akavuga ati iyi finance ntunze irakemangwa. Nawe aravuga ati ibyo bareyo ejo nanjye bazabinyitira kandi nijye umaze imyaka myinshi muri Rayon. Nawe akora ku nkoramutima zangwa agisha inama, aravuga ati babimwitirira bate nyine rumva hafu kwa bashinzwe gucunga ibyo bazanye ibiteguye ubuyobozi bugihari. Oya icyo mvuga umubitsi acunga ibyo bazanye, ntabwo acunga ibyo yazanye, sibyo ra? Uwe babimwitirira gute? Ariko nawe ntago ushobora kumushyira mu mutego, keretse haje ba auditeri ari nacyo yahoraga rwana ahubwo na Patrick ko rimwe na rimwe hari amafaranga yatangwaga cyangwa se ashaka ko atangwa ariko abona bidakwiriye. Niba rero yatangaga amafaranga kwa Patrick yewe na president yemeye akaba ashobora kubibonera amadokima bijustifia, nge mbona nta wamutera amabuye kuko yatangaga ibyo yahawe kandi akabitanga yabisabwe n'abamukuriye. Ariko nanone Leonidas iyo ubuyobozi bushya buje bugakora iki, hari igihe umuyobozi akwiye bakavuga ati nawe uri muri cya kigare, ushoze bwe bawukemanga, waba muri cya kigare ute kandi werekana amadokima. Ibyo se hari umuntu wese uje mushyashya arabyemera. Ngewe ahangaha icyo ndeba cyane ni uyu nakwita umusi CEO nyine we yabanje kucaka karenge, nawe utanga amakontra
ari nawe wagenaga iyo mishahara akajya kwereka perezida wenda ko bishoboka n'ibiki niwe mbona ipfundo ripfundikiyeho risa naho rigaragaza ko iyi Rayon Sport yayishyize ku kigero kuko urareba revenue za Rayon Sport amafaranga yinjiraga muri Rayon Sport Rayon Sport uyiturishije ukayishyira mu wenda ukagerageza niba ntabyita gute kuyiha ibyo ikeneye ariko ntushake kurengera cyangwa ushakemo inyungu zawe njye nabonaga amafaranga ya Rayon Sport yashobora kuboneka kandi yayitunga suwa sandise zaburi kwezi utari bya 60 wacu ngo mu nama bari barakoze Leonidas bari baravuze ko bagomba kugabanya budget y'amafaranga kuko urumva dafu nabizi ati none bajya gura abakinyi yabaga bimungabunga avuga ati ko twemeje ko tugomba kugabanya payroll yacu zamuka kubera iki undi akamubwira ati tuza amafaranga ndimo ndashaka bafatanye ibikorwa bazaboneka none akaba mutaye muri icyo cyangaratete akibazwa nka dafu ziri Rayon Sport imaze imyaka hafi 20 ninde muntu uzaza kwisemera Rayon Sport mu gihe Jean Fidel agiye sibyo ariko ashobora kuvuga bati nubundi na Jean Fidel yaje iri mu marembere iri mu madidane agerageza kuyiha balance ati hazaboneka nundi nawo none huko ninde rero uwizitangira undi se yaje uza kuko impamvu ino bintu atari n'ibintu byoroshye na gato nuko iyi equipe nimba twabonye ko ari abakinnyi mbere na mbere bashobora kuba undi aravuga ati izi manza za FIFA umupira ukuntu usigaye yubatse muri no minsi mutagira ngo ni wa wundi wa kera sibyo imanza ziri mu gutsinda amakipe n'abavuka n'uburyo bakanuye ku bakinnyi n'abakinnyi mpuzamahanga uburyo basigaye babizi no kubyitwaza n'uyu SG waje agakora amakontara yabo nanjye nkemanga sibyo ejo Rayon Sport izagaruka mu manza zingahe manurwe cyangwa ikurwa amanota cyangwa ngurirwa abakinnyi nanjye nzabarwa mu isura yabo kuko nari umukozi muri abo ese wabikuraho ubu ngubu muri iki gihe abaza ndasimbuye bibazo gusubiza abo bakinnyi b'abanyamahanga nyine bamutangazaji bahururira ngo baze muri ayo makipe namwe ba president mukayoboka namwe mukishima umukinnyi asigaye aza umwavoka n'umu agent be babariye amafaranga bazakurya mu gihe uzabo kandi nabo babizi kuzamwiruka baba nagupfunyikiye babizi ko mutazarambana urumva babikora babizi ubanza baba bararwize barwiga mbere ukajya mu kibuga kera cyangwa se ngo mushwanyeho gatoya cyangwa ngo witindishe ngo uzanye ngo nibyo bashaka none se niba ikipe imenyereye kuzakura amafaranga ku kibuga abafana mu gihe iri mu bihe bibi nibaze urumva izakura aho ikigaragara iri kera abantu bakoraga bakuri ubwo rero bibya abantu bagateranya umupira waye business turaje tubigaruka gusa data aravuze ati ikipe ikwiye kugurishwa hari hajeho n'abasho aho yarega no kugurishwa neze yagurwa nande yande se yagurwa nande n'ibyo nabyo n'ubyo kwigwa umupira wo mu Rwanda uragoye amakipe nagagira nyirayo ibyo kuvuga ngo urayagurisha na association nabonye niyo wayagurisha waho ahandi ko tubizi ko ikipe banarwanira kuzigura bigiye nuko zunguka wagura ekipe iri muri ibyo bibazo aha mu Rwanda kugira ngo ikipe yunguke biragoye mutangaza nuko rero niba bamara ukwezi badakina kandi hakaba nta product wagura ngo zibe zagira gute zacuruzwa byara umusaruro kugira ngo ikipe itsinde ngo kugira ngo ubone amafaranga ngo nuko ikipe itsinda buri gihe kandi ibyo bintu nibyo umupira mu Rwanda ubone ikintu tutarashyiramo imbaraga ni business zo hanze y'ikibuga kandi ntabwo turazi ibyerekeye rero na Rayon Sport ndumva tubitagaguyeho cyane ikibazo cya Mitima ejo Rondas yagize gutya aramamagara Mitima ngo yayahaye nde reka nawe agiye kurega agiye kurega nde Mitima yayahaye nde nyine se amafaranga ye mbere yo kuyirega we transfer ye yarishyuye Mitima yumvikanye mu magambo na Rayon Sport imukubita release letter nta kintu cyanditse aryo uyu Adrien yaburanaga